Ndakwiyamye chéri, ntunyegere. Reka tuganire basi. Ntunkoreho. Reka tuganire basi. Ntunyegere. Reka basi mbanze mbike mashini. Ndabyanze, ntunyegere. Ariko reka mubwire madamu, wishimiye ko mba koko ikirara cyo ku muhanda, nkajya nirirwa mu Wamaze byarutwa. Se madamu. Hase madamu. Wahindutse. Ntago ugira. Reka nkubwire noneho, nkubwize n'ukuri. Ndabirambiwe, ndabirambiwe, ndabirambiwe. Ntabwo uyu munsi urwinjiramo. Reka basi ikire mashini. Ndabyanze kandi ntunanyegere. Uyu ni umugore, ni idosiye, ni urwandiko. Ndamaze. Ni igitabo, ni ibiki? Ndamaze, ntabwo urwinjiramo. Ase madamu, tuvugishije ukuri, nka mushiki wanjye agutwaye ikigo, uriya mwana w'umukobwa uragira ngo ajye hehe? Simushaka, simushaka, ndabirambiwe. Jewe n'ibyo babyara bawe bankoreye urabizi. Ibibaye byose ndabikubwira, nta na kimwe ubikoraho. None na ririya shyano ririmo rirambabaza ureba. Ntaho winjira, nawe ntabwo winjiramo. Ninde wakwanduje izo ngeso mbi? Ndamaze, ndamaze. Reka basi Ntaho winjira reka uyu nkuremo munsi. inkweto. Ndabyanze, ntaho uri bwinjire. Nese urashaka iki? Icyifuzo cyawe ni iki? Ndavuze ngo asohoke hano. Ariko madamu, reka nkubwize ukuri, ubona nkwihora ukabona ndi igicucu. Shaka unkubita rero, ngaho nkubita. Nkubita se, nkubita. Asa ninde wakugira iyo nama Nkubita! yo kujya ucuraho? Kutankubita se. Nkubita. Nkubita. Niwe uri kunshingaho umutwe gutyo. Soni we, dusigaye dufite amategeko aturengera. Nkubita. Reka mwirukane, reka mwirukane. Sawa chéri, njyewe ntaze kururaramo. Aho se wakirukana umuntu kijya akajya? Nuko nawe ntawe winjira. Ngenda mubwira yitegura azinga ibintu bye, azagenda. Ryari? Turabivugana ariko. Turabivugana iki? Ubu ujyanga abaturanyi hirya hino bumve kuko Nibashaka babyumve, kuko uru rugo rye rurandambiye. Wabyaye. Mbwira niba atari bururaremo, ko genda ndambiwe agasuzuguro kandi urugo ni Mufate urwawe. amaraso yanjye nyajugunye hanze kuko kigiye ngo. Byemere, nubyemera nibwo turabona kwinjirana mu nzu mu mahoro, niba ushaka ko Twinjire tubana tubivugane, neza. twinjire tubivugane. Tubivuganira aha. Hano hirya bose baravuga ngo ati wako dusigaye duhora. Ndakwiyamye, tubivuganira aha, ntabwo winjiramo. Ahubwo ufite ibindi bishingikiriza. Mpaka asohoke aruvemo, tugumane. Ni wowe naje gushaka, ntabwo naje gushaka umuryango wawe. Ufite ibindi bintu wishingikirije. Ndamaze. Mbareka biramvuye mu nzira. Ndabyanze. Rimwe. Ndabyanze. Kabiri, gusohoka ibyo ngibyo. Igira, ntaho winjira. Madamu, sinshaka kurwana nawe none, ariko wumve ko uko ubara nanjye mbara. Reka negere kuri wese, gende nihereremo. Genda, birakureba. Mbitekerezeho. Ubyihereremo cyangwa Agenda hasi ibyo ubireke. byinyo nkabimana. Ntaho winjira, ntaho winjira. Aho uyu ni wowe nari mfite. Ntaho ujya. Ufite abajyanama nuko. Ndamaze. Ntugaseke. Ndamaze, ndamaze. Ko kimeze. Yesha. Sizi ko uzakuririmba. Meze ute se? Ute se? Icara heza, icara. Hano wicara se. Icara. Hasi mushiki wanjye urambaza ngo niriwe, ntamererwe nayo. Se kubera iki nsanze uryamyemo mu ntebe? Ubu ngo ntabwo nemerewe kwinjira mu nzu yanjye. Byagenze bite? Uriya ntabwo ari umugore noneho, ntabwo akiri umugore, ni igini, ni dayimoni, ni shitani, ni ibintu bibi byose by'isi byose. Mbega ari kumufata nk'ikira. Ariko shitani igira umuyobozi, ikintu gikurira shitani hejuru. Nta mugore ashaka iki koko? Nawe se kugeza ubu ntirinzi ko ari njyewe? Ngo ntashaka ko uba aha ngaha. Umva noneho yasisiye, namwe nihangane basi mushakira ahantu ajya. None se Arabyanga, arambwira ngo kugira ngo ninjire muri iyi nzu ngo nimuce umutwe, akagenda n'uwo mutwe gutya. Naho ageze twari kugira ngo bagufunge. Umugore afite imitwe myinshi. Ubushize yankubise hasi, mbyuka ndyamye hasi, sinzi uko nageze hasi. None atangiye kunshingaho umutwe ngo nimukubite. Ntahibaza mu nzu wiyubakiye, uri kuryama mu ntebe, uri kuza wububa nk'igisambo mu nzu yubakiye. Kuki ari kuri wa mugore? Kuki agusuzugura bene ako kageni? Wumve ngo nacanzwe, nabuze ayo ncira, nabuze ayo mira. Ibaze mama abimenye ko uryama mu ntebe. Wa mugore afite umuntu umwoshye. Ubwo none ubwo urumva ufite izihe ngamba? Nyamara niwe Nkore iki? Niwe wamworoye. Ngira Ni inama. gute umugore akubuza kwinjira mu nzu, urugo wubatse waruhiye, umugore akirirwa yicaye mu rugo nta kazi ajyaho, wowe ugatanga imitsi yareze ukamwihorera, akanakubuza kwinjira mu nzu wagize? Nimba ari abajyanama baba bafite, nimba ari abagore bagendana bamuhindura, uriya mugore ari muzima pe. Nkaba rwiza ukuri, buriya wamuterese ute koko? Yabaye nk'uruvu, ni uruvu ruzima, uruvu Ariko rugenda reka nkubwire. kirahindagurika. Reka nkubwire, buriya hari ikintu kimwohoza. Buriya nkushakiye nk'akana kamwe twigana ku ishuri kakakumara izo stress, uriya mugore yatuza. Ubwo ntabwo ibi uzabivamo. Ni gute uzi ukaryama mu ntebe mu rugo, mu nzu wiyubakiye? Uriya mugore nimba yarandoze ntabwo mbizi. Iyo ntekereje undi mugore nkumva wenda ari ikintu mutekereje nk'ibyo umbwiye, mu mutima ndatitira, umusatsi ukanyorosokaho, umubiri wose ngashesha urumeza, nkamira ibyuya ahantu hose, mba mfite ubwoba. Amaherezo se? Ariko nanone igitekerezo uvuze nanjye ngitekereza aho kugira ngo njye mpora ndwana n'uyu mugore, nkanjye nkigira mu kabari nkinywera agacupa, Nta by'agacupa. nkanibonera n'ako kana tukiganirira. Reka nkubwire. Yego. Biriya rero nibyo bimworora, kubera umutakazaho imbaraga zawe zose n'umutima wawe wose. Aje agufungiranye, ukaza akagufungirana nk'inshuro nk'eshatu, ukagenda ukarara iyo hirya inshuro nk'izi eshatu, yasubira Ariko ku murongo. Mugani umuntu abonye ahantu yihengekeye izuba, ko ari nk'aho ari izuba ry'iki. Sasa. Mushiki we, inama ngiriye niyo kugira ngo nzafungwe nzira umuntu. Nibyo. Ubundi kigira Kuko urugo rwawe, niyo wagenda, niyo wamara iminsi 3, kikabona nk'iyo icyumweru, ntacyo yarutwara, kuko njye ndahari, njye tuzahangana, urabizi nanjye ndi inshinzi. Uburyo ucungira nyine atazazanamo abandi bagabo, ko nshobora kugenda Yabikora. ngashiduka Mpari yabaza. yabitinya, ukumva ndi inshinzi, urabizi. Njyewe humura, njye nzabigufashamo gushakira umwana wanize, ndetse nako ufite n'akazi ukora. Ni ukuri kw'Imana, aho ngaho bwambere ikintu kandi nanjye ntabwo nzabisuzuma, ahubwo ubundi tuvugishe ukuri. Njye nabona. Nareka umuvandimwe ngafata ikintu natoraguye ku nzira? Si ibyo se, uzi ukuntu twaruhanye? Uribuka udusigarana Umuntu tukiri aba batoya, umuvandimwe mama ntabwo. yararwariye mu bitaro, ntabwo ubyibuka? Iyi. Hey, none se ubwo wandeka? Genda wikuremo imyenda rata. Sha, naho ubundi Umwanzuro ni uwo, ntabwo nzakomeza kubaho meze nk'umuntu. Reka nawe mbe nihengetse hano, ndihangana, mbabare. Buriya ntaguteje. Iyo gahunda utangira uyikurikirana. Ndaje Na tumushakire. nimugoroba nanatembera, ndumva nyine kuruhuka. Ndaje tumushakire igisubizo tumukwiye. Nkajya no kwinywera agacupa. Nturutse iwanjye, ubu turumbutse iyo ruguru uje kumpagarara hejuru. Kwa kabi ni ugusa umuntu aho agiye agenga, agiye kuruka akahasanga umwaku nkawe washyano we. Uri hano umara ese iyo noneho ni ibiki urimo urigira ra? Ntabwo bikureba. Ariko agasuzuguro karagana gusa wamushogoye urimo inzoga cy'umukobwa. Ntabwo bikureba. Ede. Cyangwa ufite impungenge y'uko utabishoboye? Yego se. Ubundi nkawe umusaza wanjye yagukurikiyeho iki kuko ubijoro? Ikibuno, inda, ibintu byose we. Igikecuru nkawe yagukundiye iki? Okay. Rero nkubwire, igihe kirageze ngo ibi bintu bigire iherezo. Ry'iki? Ndavuze ngo igihe kirageze ngo ibi bintu bigire iherezo. Ibiki se? Sinkigushaka mu rugo rwanjye. Igihe wabivugiye ntabwo wabonye ko byakunanira? Ndakurambiwe aha. Igihe wabivugiye ntabwo wabonye ko byakunaniye? Binanira iki se? Kurara urugo rwawe ntago wananira, nuko mba numviye umugabo wawe. Ko reka Nta nkubwire, soni. wabona umwijogonyoro uriho, ukibuka ukuntu wikoreraga agataro k'ibijumba. Ndamaze, ariko cyari icyo gihe. Ariko Uyu munsi nyirasafari, ntabwo reka ari nkubwire. iki gihe. Reka nkubwire. Ere. Amazi arashyira ngo ntiyabagirwe. Eh, ngo amazi agize ate mukobwa? Umaze kubona ngo umaze kuzana ngo nginda ikibuno, ngo niki niki niki. Ego. Reka nkubwire, imitsi ya musaza Ongeraho ko wanjye. ndi umugore mwiza. Muki? Nta soni, kugira ngo ndi nkawe. Ariko reka nkubwire, Yego. ngiye kumuzanira utwana dutoya Eh, utwana duto. twize, uve muri ubu. Mu gihe amaze se ntabwo yatubonaga? Mu gihe yamaze se ntabwo Uzi iri joro yatureba. Ahantu yaraye. Nta soni. Iri joro wigeze umubona? Wigeze umubona? Ntabwo Yaraye ubishinzwe. hahiye. Ariko Ni uko nari mushiki we, ibintu yari kunyoherereza. Niko ko erega uraje koko. Ndavuze ngo none ahangaha ntaranarenzaho ibintu byinshi, sinshaka kongera kukubona mu maso yanjye, ko Urabigenza ute se, ndakubona madamu? nkumva ikirezirezi kirazamutse. Urabigenza ute se, madamu? Nonaha ntago uri bungomere mu rugo, wahigira ubwiza muri ibyo bintu ntazi. Dore ye, dore ye. Ahubwo reka nkwereke. Nyanyanyanyasha, ntabwo reka nkwereke, unyereke, unyereke. Nanifotora n'udufoto. Ahe yewe, ene. Wakabonye, ubu ngiye kugapositinga. Ego, aragupostinga. Udushuti twanjye Reka ye, esho. Twigana, utwana utwana two mu bakire, utwana tuzi ubwenge, apana. Mu bakire se hari iwanyu mwo mwagiye kubaka kiriya kibanda ahora ari iwa ngo abakire? Urimo urabereka aho utaha bakagira ngo nawe uri umukire. Wagihagurukiyemo. Namaze. Ko wakihagurukiyemo. Yego, namaze. Uribuka uza Ariko uyu munsi kuhabundabunda? Uyu munsi. Uribuka uza kuhabundabunda? Here nari umugabo ntihabwa intebe we. Aca umugani ngo Uyu amazi arashyuha niyibagirwa uwabombeho. Reka nkubwire. Ariko nuko usanze ntakirakara, yampaye urukundo nkiyibagirwa. Maze shitani zibura ibintu zivuga zigasakuza utakirakara. Si umuvandimwe wanjye arinze agakanura amaso kuriya ngo utakigire iki? Ewe, ntabura n'aho abikomora no kuba shitani koko, nawe uri nkayo neza. Nta Wakabime soni. rero wanyobeyeho, uraturumbutse, nibereye mu byanjye, ndi kwigira, uraje kumpagarara hejuru. Wowe wambaza iki? Urambaza iki? Ngo wiga wowe. Ko numva subisika, ko mfaka nkubwire. Ngo Ko numva wiga. ubiseka. Ko kime nkubwire washyano. Witonde. Nta magambo menshi Witonde. nshaka guterana nawe. Witonde. Ndavuze ngo Ubu se ndakwiyamye. urumva hehe ntabwo None ahangaha sinkubone mu rugo rwanjye. Ariko ubwo urabwirana njyewe. Ariko wari wabona ishyano nakubise nuko nuba umugabo Wabigerageje. wanjye. Nagukubita. Wabigerageza, wabigerageza. Nagukubita. Bigerageza, usiko umeze nk'aba bandi ngo nanana bahora muri izo na bishyire mu bikorwa. Uraje urebe. Bishyire mu bikorwa. Uraje urebe. Bishyire mu bikorwa. Akanjye nawe. Bishyire mu Nta bikorwa. soni. Rega nibereye hano ndi kwiga, ndi kwiga, Hey! umanutse. Wiga se wiga, wowe umaze iki? Wowe uriga ngo uzamarire iki umurya? Uriga ngo uzamarire iki? Nakubundi mwimara iki ubundi umuryango wawe? Uretse kwirwa muza gusehuza mu rugo rwawe. Navuye Uriga ngo iwacu mu cyaro kubera ubwenge bwanjye, nza muri Kigali. Uramara kangahe Njya inaha kaminuza, bataguteye inda? Njye banteye inda. Reka Nta mubwire. soni. Navuye mu wa mbere, mu wa kabiri, mu wa gatatu segonderi, uzi amanota nabonye? Ariko umva urusisiro rwacu. Reka nkubwire. Bwira Narabuze se ubwenge. ubwira. Ntabwo nagera inaha muri Kigali mvuye iwacu iriya mu cyaro nta n'umuhungu nzanye, nzanywe n'umutwe wanjye uyu nguyu. Ere, Ariko umutwe? uzi kaminuza nigamo? Ere, reka Uzi ye. kaminuza y'igihugu muri Akaye, y'igihugu? Uzi akaye. amanota nagize? Reka ye. Uzi amanota nagize? Ere, njyewe uraje urebe hagati yanjye nawe, uraje urebe hagati yanjye nawe, umugabo wanjye uwo ari buhitemo. Umwanya mugatesha urugo. Sheri, Reba igihe mwahera. Sheri, reba rya shero ry'umukobwa wazanye, reba. Sheri. Ubu se wowe Ibyo ubwira ariko ni ibiki? Oya. Reba iri shero hirya yari rimenyera. Sheri. Reba Ngaho ubwiza. ndebera ibintu Urabona wazanye. urusigaye rwo wasamye muri karitsiye. Ubundi iki kintu wakibeshaho Nawe gute? urabizi ko ni mwiza, sheri. Noneho reba rino shano wazanye, ririmo riransuzugura kuri uru rwego. Wanyumvira umuntu Ariko wagize Sheri, umubyeyi uvuga ngo amashyano. Nta Nyumvira umuntu wagize soni. umubyeyi. Sheri, ndavuze ngo irukane Maga, mu rugo. ariko ibyo ubundi iyo ni sede wamize wirirwa uvuga ngo uzongera wirukane mushiki wanjye. Fata amaraso yawe. Kuri iri wirukane. shyano mu rugo nibwo tuzongera Ariko Ari uyu ari wowe. Urabizi Ariko ko Uretse ari uyu nawe, ninde ukwiriye kuva muri uru rugo? Iri shyano wazanye. Uzi Kuki umwita ishyano se? None urabona ari umuntu uyu Ubwo nguyu. amaraso yanjye ni ishyano. Se niba mbaye ishyano, Ahubwo rimwe rya musaza wanjye Gashyantare. abaye iki? Ese ubu ubaye iki niba njye ndi ishyano? Uri umugabo, uyu ni umugabo wanjye, ntabwo ari uwawe. Akavukana Uzi n'ishyano. ko- Ere, Akavukana ah, n'ishyano. se, Akavukana ntunansakurize, n'ishyano. uyu ni umugabo Akavukana n'ishyano. wanjye. Reba ibyo wazanye. Sheri, ntabwo unkorera ku mugabo kandi n'inzu yanjye ntayo. Ariko ubona tujya kureba twa twana dutoya Ntayo mwinjira. Twigende tujye kwirebera ba bana bato, mureke. Bana batoya. Ngiye kumwigisha imico ntigeze Iyo umwigisha yose ni umugabo wanjye. Umugabo wawe se? Nta soni. Sheri, ntayo winjiramo, kemura icyo kibazo, irukana mwene nyoko. Ni sheri wanjye, umugabo wanjye twasezeranye. Wawe ntabwo wamukora ibintu. Nta soni. Ibaze, reba Aho abantu se bose ubu ngubu bafungiye. madamu ushyize mu gaciro, ubona uri umugore ukwiye runo rugo? Hey, nawe uri kutajya kuvuga. Nyine uri umugore ukwiye runo rugo wowe Ntabwo ushyize ndukwiye bigaragara. mu bwenge. Ubu Fata uyu munsi ni kutajya fata kuvuga. kuba umugore muri uru rugo ubigerekeranye, hano hajya umugore, hano habe kwahukana. Urabona ukwiye kubaye ku muntu. Nawe utangiye kubona ko urugo ntarukwiye. Urukwiye se gute? Urukwiye gute? Unsuzugura. Nawe utangiye kubona ko ntarukwiye. Ariko uribuka mu cyaro Ndeba hano neza. atarizi ukuntu yiyobewe. Ubura amaso ndebe. Ukatuzanira. Nawe utangiye kubona ko urwo ntarukwiye, utangiye kubona ko urwo atari urwanjye. Imbere ya mushiki wanjye ariko. Ibe ngaho, nkoraho, nkoraho. Oya. Nkoraho, oya, ubundi nkoraho. numvise kuri telefone ariko Sobanura ibi ashaka bintu. ko baza azagukubita akagufunga. Nta soni. Ashaka ko bamfunga. Ngo urugo Uramase ngaho, nkoraho. Ntabwo uzi ibintu njye namwumviye kuri telefone, ntabwo uzi ibintu apanga Reka wowe. nkwereke. Eh. Reka nkwereke, hano hantu nta kintu twaganira, turavugana kuri phone. Reka nambara Si umugani, mwihorera. Naho njyewe urabizi ndi sasa yakomeza nshinga. Nawe ntacyo navugana nawe. Icyo mvugana nanjye ni umugabo wanjye ngomba chéri, turavuga. Ngaho mugende, ibya n'ubundi wari wamvundiye, reka nikomere. Chéri, Nkana nikomereza n'ibyo utufoto. Uyu munsi ntabwo ari burwinjire. Yego umugore. Oya, ntabwo Ugakorera arwinjiramo. ibintu muri uru rugo, Yego umugore. Ntabwo arwinjiramo. ugasuzugura mushiki wanjye. Ahubwo nonaha undi bumenye umugore ukunda, menye na mushiki wawe hagati. Nta soni. Byose ni jye mpera se, mpera, mpera. Uragenda se ubundi? Ugiye? Yego Aha umugore. ni mu rugo rwawe, uragenda. Wandetse se wa mugore? Aha ni mu rugo rwawe, none se ugiye? Wandetse. Nta soni. Reka undorere, ingo zibaho ari nyinshi, ndeka undorere. Urananiye. Ariko ndanze, ndarumbishe ko. Urumva urarumbishe. Ariko ubundi waba ntibaroga aho? Sawa. Ntibaba baroga, nta burozi baba Oya, nta barazaniye mu rugo. kibazo, nta Nta kibazo. soni. Genda urebe hariya umereze ingofero yanjye ihute. Wagiye ukayiha. Yayizana se? Wagiye ukayiha. Yayizana, reka nyizane musaza, yayikuzanira. Ntunyinjirire mu nzu. Mureke mutarwanira musha. Ntanyinjirire mu nzu. Murwanire, mureka Ntayo twigende. winjiramo, ntayo winjiramo. Hano ubu njye runaniye rwose. Ntunyinjirire. Ako se mureke we, murakurane. Ntayo winjiramo. We, ako se igihe kiri mu rugo. Chéri, ntayo yinjiramo. Iyi nzu ntayo, oya, ntayo ajyamo, ntayo ajyamo. Twari ibyawe, ntayo yinjiramo. Ubu nzajya buri munsi mba nanga kugira ngo ucunge Ntabwo imanza yinjiramo. zacu n'intambara. None se ni gute Mwambabariye. Birukana. Umurimo. Ntayo yinjiramo. Mwese mwambabariye basi mwambabariye. Ntayo yinjiramo. Uramutuma ingofero, njye nta burenganzira bwo kukuzanira. Ayinjiramo nkana? Iyi nzu ni iyawe. Uru ni urugo rwanjye, ngomba kurwanira. Sawa. Isigaramo wenyine mukecuru. Wa mugore, Kwa reka Yesu. reka mubwize ukuri. Mbwira se iki? Reka mubwize ukuri. Ntuntunge nawe urukweto, ntuntunge urukweto. Mwihorere. Nta soni. Mureke imigambi yamuzanye. Ntuntunge urukweto. Manuka mwihorere. Twigende, iyambariye musaza. Umunsi umuntu akora iki? Oya, mwihorere. Umuntu ni iki ntakoze muri uru rugo? Umwanzuro ni wa wundi, reka umumare gatatu utatamuriye, uzajya ko Buri munsi. kitazasubira iwabo. Buri munsi ni ukwiyuha icyuya wagira. Noneho njyewe bisigaye binansetsa pe. Mushiki watuvugisha urabona ko uru rugo bizagenda Oya, gute? tuza muvana, tuza. Wazanye ishyano mu rugo, ubyimenye ko ari ishyano. Amafaranga ko uyafite waretse, ariko ngo ugakomeza badatari agakobwa ka Anje, ntabwo gashimwe. Ntagashimye, ariko ikibazo ni kimwe. Ikihe se? Urugo narwo ruratunaniye. Gute se? Ese uyu ni umugore mfite? Mwese uzatuza ute nyine ufite uriya mugore? Ubu ndagiye. Mwese kuri kwa mbere inkweto ugiye he wowe? Ngenda agiye. Hehe. Ntabwo naguma mu izi nduru. Urataha se? Nimugoroba. Ubu urumva rero twamaranye. Tugiye kujyana, wenda unywa agafanta kamwe, nanjye nywa agafanta. Niba na byiza uhamagare kanje, ndagakumbuye. Sha, ndaje mubwire kabisa. Uyu mugore wana twagumana bikageza ryari? Tugende hano turaga ko cyacururutse turyana. Cya tunaze, umva uzi ko Ndakohereza ngiye kwiga kunywa inzoga kubera uriya mugore. Hari igihe Ntabwo- nzatahana icupa. Ntabwo aribwo ngiye kunywa agafanta. Oya, none se urabona atamaze kunyigisha imico mibi? Wigeraga ubona Umva nsakuza nkubwize gutya? ukuri, kubera kutaryama. Wigeraga ubona nsakuza gutya? Kubera kutaryama, umugongo wanjye waragudutse, umutwe uracika, ndumva ahantu hose mbabara. Warakubititse utaza mu rugo iwacu. No mu buriri ukagira ndara ngo- mu nduru. Reka ese wagize ngo ndasinda? Ntabwo ujya urara wumva ibintu bibombarika. Nta mugore mfite Utaza ikindi. mu rugo nkagira ngo ugusura mama, nkagira ngo ni ubundi bugome, kumbe uri mu muriro. Ese nzamusige nsange yanyimuye? Ariko ubu ngiye kunywa inzoga uriya mugore. Ndavuga Nzamukubita icupa. Nshaka uzagisatura umutwe. Nzamukubita icupa. Nzakivuza. Ariko wowe ntuzarwane nawe. Kimaze nanjye rwose cyanteye. Oya, wowe uri umugabo, ibiro ikirego barega umugabo si cyo barega njyewe umukobwa twanarwanye narirasana ry'umugore. Nawe ubundi. Rero. Uyu munsi ntabwo. Urugo rwanjye ari agatobesho ko kugira ngo ajye ahora amenyera. Mfashe umwanzuro, nashwana n'umugabo ntashwana nawe, mfashe umwanzuro ko uyu munsi ntabwo ari buraremo, nsigare mpanganye n'umugabo wanjye, kuko kugira ngo nkomeze ndushywe na bene wabo w'umugabo byarutwa nkarushywa n'umugabo wawe, kuko nawe nubwo nawe atanyoroheye. Koma shaka urugo kuko kubera iki? Kuki ibintu ari ngiye bibaho? Ariko hoya nako byose ntaho njye, ndamurindirira amuhereza utwe yongera kunyinjira. Gusa amahirwe uraje akira, simbu fata ibyawe, ntabwo uzagarukira. Nakubwiye ngo ntabwo uzarugarukamo. Ndavuze ngo mvira mu rugo we, ndavuze ngo jyana n'utwawe wazanye. Ariko ngenda Ntawe. ngenda njyayo hano hari Shaka musaza wanjye. ndarikize. Sinshobora kuva muri Ndavuze uru rugo. ngo mvira mu Nintagenda. rugo. Kubisobanura ntabwo bivuze kugenda. Ntabwo ndi buve Sawa. hano. Buriya Tegereza umugabo wanjye naje naza. nje. Wajuje. Musaza wanjye rero ubwo Ibyo wazanye ntabwo njye wabikora. byose. Ntabwo ndi nintagenda. Ishyano ndarikize. Bakajya ninjira. Ndavuze ngo ntago Uko byaba biri hano n'ubundi ngenda rinjira. Ishyano ndarikize. Ishyano ndarikize. Ari nyirasafa. Ndavuze ngo Nyirasafa, umaze ndakwiyamye. Uri mu Uru kijumba ni cy'iwanyu. urugo Uri mu kijumba rwanjye. cy'iwanyu. Navuze ngo Urabyibuka? uru Arabivuze koko ngo murebe urugo usigenza. Ureba ukuze rwanjye. iwacu ukuntu wiyorobekaga. Namase namase. Ko Nyirasafa, Uyu umaze munsi guhaga. ndagukize, ndakuruhutse. Nta kayira ni. Ndavuze ngo ibeshye ibeshye unyinjiremo, ntayo winjiramo, ntayo winjiramo, ntayo winjiramo. Ariko gusiga hano n'ubundi ntabwo bivuze ko utete. Hasi. Reka mu kanya ndagusiga. Ishyano Sura iyi myenda. ndagukize. Sura yo kuyisohoye. Niko uzasohoka mu nzu. Njye nsohoka. Niko uzayisohoka. Uru muri uru rugo narwinjiyemo ndi umugeni wa ishyano ndagukize. Uri umugeni. Ndi umugeni. Uri umugeni. Ubundi sinzi ahantu bagukora usinzi iki. Kikaza iwacu kiyorobetse kigira iki. Namaze. Namaze. Namaze ndagukize. Uhira iki? Ntabwo ngarukira Ntabwo ndi mu nzu. Kuba biri hano ntabwo bivuze ko Wicare rero utegereze, utegereze ngabo njye naza arinjira kuko niwe wenyine Umugabo wa ni iki? twasezeranye. Jewe aho ndabifuza ngo dutware.